umutwe we harimo umwobo yakubisemo umuhoro nka gatatu yamwishe pe. Inyama zose ziragaragara nuko nta gufwa wenda arimo kunagana. Amarira n'agahinda byari byose ku baturage batuye muri aka kagari ka Nyamugari wo mu murenge wa Gatsata ubwo bari barimo gutabariza uyu mumama uzi ku mazina ya Mama Uwase nyuma yuko yari amaze gucocagurwa n'umugabo bari banaga. Ariko ngewe mpageza akimara kumutemagura, ngewe mpageza umugabo asohoka n'umuhoro asohotse awufashe gutya ngo ngewe icyo nashaka gukora ndagikoze ndigemuye. Amutemye hano mu kabomba mbarara hatemye. Nahangaha mwivi n'ivi yaritemye ubundi mu bigaragara akaguru yagaciye. Umutwe we harimo umwobo yakubisemo umuhoro nka gatatu yamwishe pe. Yatemeye hano atema n'ikirenge cyo hasi. Inyama zose ziragaragara nuko nta gufwa wenda arimo kunagana. Yamutemye iki gice cya hano ngo aracoca amanuka hano hasi aha hose ni ibikomere mbese yabaze nyakubaga kuko ngo yagiye afata umuhoro awucyasha kuri ponseze aza afite gahunda yo kumwica ku buryo rwose ngiye namwibone n'amaso bura n'ubugome ndengakamere. Uyu mugabo usanzwe ukora akazi k'ubukarani mu igaraje riherereye mu murenge wa Kimisagara ngaterura moteri n'ubusanzwe yari amaze igihe kitarenze imyaka 2 avuye muri gereza ngo nyuma yo gukatirwa igifungo cy'imyaka 7 yari yarasoje. Yari amaze n'iminsi anafunzwe. Abantu bose bari bamutinya amanutse hari ninge muntu mukubise umutego mukubita hasi ijambo aravuga ati mureke. Agifite umoro ukubita hasi nge namubwira ati ni ibintu by'ingumi. Ndagije mukubise hasi niho abantu dukorana bose bamukubitagwa imigera bavuga ati icara hano hasi. Ubundi ahari yicara. Dore singahana nkomereke. Ahubwo n'usanzwe yari yarananira. Ntose se yaravuye muri gereza. Amutemye ku maguru, amutemye mu rubavu hangaha amutema no hano mu mutwe kabiri. Ajyaniramo no ku gutwe hose yahatebe. Twari kumwica bitewe kuntu ramubye amutemaguye. Umuhoro mushyashya cyajije yaramaze igihe yaramucyajije. Uramushyashya warukiriho n'inyama. Zuwo muntu yaramajije gutema. Abaturage basabye ko ngo yakagombye gukurikiranwa mu buryo bwimbitse ngo kubera yuko n'ubusanzwe uyu muryango wari usanzwe ubana mu makimbirane ngo naho gucocagura umugore we ntago byamutunguye ngo cyane ko yari yabanje kugura umuhoro mushyashya akaza yawucyajije aribwo yamucocaguraga. Ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru dusoje tariki 10 z'ukwa gatatu 2024 uriya ntabwo akwiye kubaho. None se ubundi umuntu nkuriya ntabwo akwiye kubaho. Nawe bamwice. Ndashakaga kumunweza nanjye kuntu yisha umuntu. Banze munweza umwuka uhere ku buryo yumve yuko urupfu kuntu rumeze. Ari hano cyiza no kumwica natwe n'ukumwica koko twe kuko natwe twari kumwica. Natwe twari kumwica bitewe kuntu ramubye amutemaguye. Bari kuvuga ko uriya mugabo yamuhoye ko yamuririye ngo amafaranga ngo y'imyaka 4 ngo yakoreye imyaka 4 yose. Nyuma ariko ngo bakaba bashwanaga nyine bakiyunga ngo nubwo ngo yamutemye ngo agarutse bamaze kwiyunga ngo biyunze rwose nyine umugabo ariko ngo akaba yacyajije umupanga kuri ponseze hose ngo arawutyaza cyane koko. Ubwo rero umugore bwo yagize ngo nyine biyunze byarangiye ko umupanga ngo yaje awufite. Nubwo abaturage bavuga ko ubutabera bugomba gukora akazi kabwo ariko bunashimangira ko ngo uyu mugabo yari asanzwe ari n'igihazi dore ko yari yarateruwe akazi na ka nyirikiraro ngo kandi nta muntu n'uyu n'umwe wabashaga kumuca iruhande ubwo yabaga yabishatse atabanje kumuha amafaranga yaba 100, 200 cyangwa se 500. Ntose se yaravuye muri gereza. Ya nibisanzwe ni baramuzi. Abantu hose baramuzi nta muntu utamuzi. Byo gutema ajya no muri gara afite umuhoro. Na leta iramuzi. Yigize umusazi. Niko yigize ariko si umusazi akora ibinazi. Nta muntu wajya guca hano kuva yabanzaga kugusoresha. Waba nta bicero ufite ugasubira inyuma ugiye kwambuka cyangwa akagukubita. Ya nibisanzwe ni baramuzi. Abantu hose baramuzi nta muntu utamuzi. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata kugira ngo batubwire ingamba zaba zigiye gufatwa n'icyaba kigiye gukorwa kugira ngo abana bo uyu muryango we babasha kwitabwaho
ibwo bazagira icyo badutangariza ku cyo bagiye gufasha abana basigaye muri uyu muryango dore ko se afunzwe nawe nyina akaba ari kwa muganga, ubwo baragira icyo batangaza tukaba turabibagezaho mu makuru ya Cata. Ikibazo cy'amakimbirane yo mu ngo ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru, ari naho ubuyobozi buhera busaba ko abaturage bakagombye kuzajya batanga amakuru ku gihe mu nzego z'ibanze ahagaragara ikibazo nk'iki cy'amakimbirane mu rwego rwo kugira ngo akumirwe bwangu, aho kugira ngo yaba umugabo cyangwa umugore avutse mugenzi w'ubuzima. BTN TV mu murenge wa Gatsato mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Bari barimo batubwira ko mu minsi mikuru tuzaba twarayabonye, igihe kirashira tukishyuza abantu badukoreshaga bakatubwira ko batabishinzwe, ariko twebwe nta nubwo ari iki kigo gusa twakoreye na Nyacyonga, TVET ya Nyacyonga kuva mu kwa gatanu urumva ya Nyacyonga umwaka urashize. Mezi 5 iyo leta igufitiye amafaranga ukoze investment mu bindi bintu babarungutse. Ubu mbese ninjye washikajwe inyuma n'amateka mu mudugudu wanjye. Aba baturage bavuga ko bafitiwe na leta amafaranga akaba miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda, bagatangaza ko amafaranga bafitiwe harimo n'ay'umwaka ushize, ndetse ko nubwo twabasanze ku ishuri ry'urwunge rw'amashuri rwa Rwanyanza ariko bahazanywe bavuye kubaka igikoni cyo ku ishuri rya Forever TVET ndetse na Nyacyonga, aho bose bagiye basigarwamo amafaranga y'ikenzeni cya nyuma kuri buri wese. Twarakoze mu myizo ya mbere bakajya baduhemba, igihe kiza kugera turimo dusoza twasoje mu kwa 10. Amafaranga y'ikenzeni ya nyuma si twabona, bari barimo batubwira ko mu minsi mikuru tuzaba twarayabonye, igihe kirashira tukishyuza abantu badukoreshaga bakatubwira ko batabishinzwe. Bimaze igihe urumva Nyacyonga twakoze yo kuva mu kwa 2 duhagarara mu kwezi kwa 4 kugeza uyu munsi ntibaraduhemba, urumva umwaka wararangiye. Akaba kwiteho na ya hano agiye kumara nanone amezi agera muri 5-6, ni ibintu biba birenze kandi twitwa ko turabacancuro dutungwa n'icyo twakoze. Ukwezi kwa 10 nibwo twarangije, noneho ntibaduhemba, tuguma kurindira twiyambaza inzego zo hejuru, ibyo byose birananirana. Dufite ikibazo rero dukeneye ngo turebe ko baduha amafaranga, dufite byinshi dukeneye kugeraho. Nubwo ngenda urubyiruko ntago nkeneye guhahira abana, ahubwo nkeneye kugera kuri ndi terambere, nkava ku cyiciro ndo nkagera ku kindi. Baba bayede n'abari abafundi babo twasanze kuri iri shuri bavuga ko bamaze amezi yose badahabwa amafaranga yabo, nyamara nyuma yo gusakara iyi nyubako hari abayirutse guhabwa akazi ko gukinga inzugi bakishyurwa, bagatangaza ko bafite imbogamizi zirimo kuba barabaye bakaryamyenda, ndetse hakaba hari gahunda batari kuzuza kubera amikoro bitanasigana n'inzara, bagasaba mu mujyi wa Kigali kubafasha muri iki kibazo bakishyurwa. Imbogamizi n'inzara igiye kutumara. Nose abafite abana mu mashuri nta kigenda, barabiruka nta hantu habugisaba ideni mu iki gihe ntibyashoboka. Eko datanga mitoweri kuba hari abikopesheje ku bacuruzi ntibishyurwe. Uwo naririye ideni arimo aranyishyuza, none rero turagira ngo nawe udufashe utubere umuvugizi utwishyuriza aya mafaranga kuko twararenganye twarapfuye. Rero nakoze naramaje kwiga imashini, ndi gupanga umushinga ngo nibampemba nzagura imashini. Kuva icyo gihe mu kwa 5 dutangira no gukora, ntago nigeze nagera kuri iyo ntego. Se ni gute leta ipanga projet yo kubaka ibikoresho byose bikaza kuri gahunda, ibintu ntagire igikoresho na kimwe mubura, ariko plan y'amafaranga yo kwishyura abantu bazubaka cyaba bayede akaba ari cyo kibazo. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali icyo twabusabaga ni ukudufasha, kubera ko twagiye ku karere katubwira ko amafaranga aturuka ku mujyi wa Kigali agana mu murenge. Twifuza ko umujyi wa Kigali wadufasha, turasaba kugira ngo baduha amafaranga n'ubundi yacu batwishyurwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Shema Jonas agaruka kuri iki kibazo, yabanje gushimira aba baturage kuba harimo abihanganiye kuba bagifite amafaranga yabo y'umwaka ushize, gusa bizeza ko iki kibazo cyaganiriweho n'inzego bireba ku rwego rw'umujyi wa Kigali, abizeza ko bitarenze icyumweru gitaha bazaba bamaze kubona aya mafaranga. Ndagira ngo mbere na mbere mbanze nanabashimire kuba barihanganye iki gihe kingana gutya, badufashije kubaka iriya workshop ya Rwanyanza, igikoni cyo ku ishuri rya Forever TVET. Twarabahembye ariko bigizemo hagati dusigaramo ikenzene imwe tutabashije kubahemba. Ndagira ngo nizeza abaturage ko mu biganiro tumaze iminsi tugirana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali, ari nabwo butanga amafaranga yubaka bino bikorwa bikorerwa mu mirenge,
ndabamenyesha yuko rwose baduha iki cyumweru turimo, kuko turimo turabikurikirana hamwe na bagenzi bacu babishinzwe ku mujyi wa Kigali ndetse n'abayobozi b'umujyi. Iki kibazo barakizi kandi biteguye kugikemura vuba byihuse. Icyo nabwira abaturage bacu ba Jabana nuko batwihanganira iki cyumweru turimo, igitaha guhera kwa kabiri amafaranga azaba yageze kuri account zabo. Abaturage bari kwishyuza amafaranga yabo bose hamwe bakaba 50, amafaranga bari kwishyuza akaba miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda, aho bavuga ko ukurikije imvune bagize kugeza ubwo basakaraga izi nyubako mu gihe cya nijoro bakoresheje amatoroshi, bitari bikwiriye kuba bageze iki gihe batari bahabwa amafaranga yabo. Ibarushimwe Bihoyiki Keve Christian, BTN TV, i Kigali.